twagiye. Soni. Wesu. Usikukuye ku munwa nkaho gishaka andi mata. Kuri utari byo kwabeshya ndumva ariyo nakenywera gusa kuko araryoshye cyane. Kahongerewe mwene nta kibazo. Nasibwe iwanjye ntabwo mujya munywa amata. Nta nubwo yakoraho. Papa arangiza gukama atajya kuyagurisha. Ngwiki? Muri iki gihugu usaba abantu baracyabaho? Tekereza umuntu umupapa umeze kuri yungana kuri agakama amata yose uko yakabaye akajyana kugurisha abana batanasomyeho. Abantu hanze ahangaha batanafite inka nk'iza afite ntago birirwa bazenguruka ahantu hose bashaka amata. Umva gerageza ushake papa wa Soni amuganira. Oya bivunika kuko ibyo bintu ntabwo bigomba kuba, ntabwo bigomba no gukomeza gutyo. Ikindi kandi ngomba kumushaka nkamusobanura ubwiza bwo kunywa amata, nkamusobanura n'ingaruka nziza ziba ku muntu wanyweye amata. Ibyo byose agomba kubimenya. Nari ngarutse ngo munywe andi mata. Ubu litiro zingahe? Noneho urakuzuza. Uyu munsi ko mwatwaye amata menshi byagenze gute? Aha, twategetse ko twese mu rugo nibura buri muntu agomba kunywa igikombe kimwe cy'amata ku munsi. Ngo yamenye inyungu zo kunywa amata. Uzi ko ngo nayo tutazongera kumucura ku mata. Rega amata ni ingenzi. Mama, mvuye gusura umwana w'inshuti yanjye tuye hano ruguru. Hano haruguru. Mama, ukuntu wambaye amata karyohera cyane. Mama, uko buriya impamvu natsinda mu ishuri ari uko ntanywa amata. Ngo utanywa ibiki? Mama, wumviye muri ruriya rugo amenye akamaro ko kunywa amata icyo ari cyo. Ubu papa ntazongera kuyakuranga agiye kuyagurisha. Ikindi kandi ngo mu Rwanda hari gahunda yo gushishikariza abantu bose kujya banywa amata. Nibura ku munsi bakajya bafata igikombe kimwe. Igikombe kimwe kuri buri muntu. Mama, nibyo. Ngo buriya amata ashobora kukurinda indwara yo kubura amaraso. Kandi ngo buriya harimo intungamubiri zagutunga nta kindi kintu uriye. Mwana wa ibyo byo kunyurira ko wanyoye amata hanze kandi twebwe natwe dufite inka. Isu uyu munsi ntago ari bunkire. Ntago zajya jyana ibyiza hanze. Twebwe ngo tubibure. Uko byagenda kose turabonana. Kandi mama, ngo buriya umunyarwanda wese hava akagera yiyemeje kujya anywa amata nibura igikombe kimwe ku munsi. Kimwe ku munsi. Nta gwingira ryabaho. Buriya ngo hari n'abagwingira ngo ntibabimenye. Kandi amata yabikemura. Reka rero nkwereke. Mwana wa bindekere. Ntuzongera kundatira ko wanyoye amata hanze. Kandi natwe tuyafite hano. Ntibibaho. Uretse njyewe ni njyewe naso.